Nyakubahwa bwana Faustine twagira mungu twongeye kuguha ikaze kwikondera info. Mu kiganiro turi bugirane uyu munsi rero kirimo ibice bitatu nizeye ko turi bushobore kukirangiza kandi turi bukirangize kuko turahera ku makuru avuga muri iki gihe ku Rwanda. Turaza kuvuga kuri migabo ku migambi na gahunda ufite muri iki gihe ndetse n'ishyaka ukuriye LDI Rwanda rwiza. Hanyuma turaza kurangiriza ku mateka araya kera cyangwa se araya vuba. Nkabangira ngo rero kubijyanye n'amakuru avuga ku Rwanda uri umunyapolitiki w'inararibonye uzi gusesengura ibijyanye na politiki ndetse n'imibereho y'abaturage. Ejo muri mu Rwanda habaye amatora y'abadepite. Ayo matora nawe nk'uko hari ababivuga wabonye ari kinamico kuko intsinzi yegukanye ishyaka rya FPR ishyaka rya Perezida Paul Kagame. Ntabwo numva ayo matora nayita ukundi atari yo kuyita ikinamico cyangwa se umuntu akayita ko abanyarwanda basigaye bayita amatora batekinitse. Tekinika ni ukubeshya beshya ugashyiramo ibintu byerekana ko ari ukuri ku bantu b'injiji kandi atari byo. Abinjiji rero Kagame bumva n'abatuka Kongo ndetse ari abantu batagomba kuba mu Rwanda, ariko we yumva ko abanyarwanda batazi neza ko ayo matora ari amatora batekinika. Bayatekinika batera abantu ubwoba bababwira ko bagomba gutora uko ishyaka FPR ribategetse. Ntabwo rero twari dukunda uretse kuba ari ikinamico. Ni ikinamico kubera iki? Kugira ngo bashimishe mu by'ukuri abanyamahanga babahatse muri politiki bati nidutoresha abagore benshi tuzahabwa imfashanyo, bazavuga ko twasumbye ibindi bihugu bya Afurika. Nibyo nibyo kuko nyamara hari umudamu umutegarugori Ingabire wagiye ashaka gukina politiki akaba afunzwe, ariko abagore bari mu nteko ishinga amategeko bakaba umubare wabo uruta w'abagabo. Uwo mubare uruta w'abagabo ngira ngo sinabwo bwa mbere nigeze no kubivuga ku maradiyo cyangwa se kuri radiyo wa dola Amerika, ijwi rya Amerika, ko bitumvikana ukuntu umuntu ashaka kubeshya amahanga ko abagore batorwa kandi umugore wabirwaniye ari mu buroko. Icyo ni cyane. Icya kabiri ni ukubona abo bagore bigize ba nyamwinshi muri iyo paroma badashobora kubumbura umunwa ngo bavuganire uwo mugore ko arengana noneho banamuvanemo. Ibyo ni uku rero batorewe ku mbese ni nko gutorerwa kubyina no kwirirwa bogeza ko umubyeyi w'igihugu yabahaye akazi. Nta munyarwanda wabatoye, niyo bisubiremo, batowe na Perezida ubwabo. Ikindi ku bwinshi bwabo ntacyo bamariye abanyarwanda. Ibyo ni ukubivuga umuntu aranguruye ijwi kuko numva ibyukuri ari byo. Ariko wenda kubyina no kutaka Perezida Kagame nabyo wenda birakenewe muri iki gihe? Birakenewe kuko abadikitateri bose ni ukuvuga abantu badashaka kuva ku butegetsi no gutegeka bonyine bene ibyo barabikunda. Bakunda inkomamashyi, bakunda ibisingizo, kabone niyo baba bavuga amagambo mabi. Yaguha urugero, hari igihe Perezida yize kuvuga ati iyo umuntu ariye ibiryo hari ibisigara mu mubiri ibindi bikanyura mu mara bikajya, sinzi ibyo yavuze bikurikiyeho. Cyakora twese twumvise ibyo ashaka kuvuga. Iyo ntabwo ari imvugo y'umuperezida, ntabwo ari imvugo y'umuntu mukuru, cyane mu ruhame rwa ruriya rwerekeranye n'ibyo twita paroloma cyangwa se inteko. Igitangaza rero nicyo ushobora kugeraho niki? Ni ukubona umuntu mukuru avuga amagambo nk'ayo abantu bakamukomera amashyi bahagaze, harimo abo bategarugori mwavugaga ngo banyemwishe. Nkaba rero nibwira ko mu by'ukuri akunda kuba mukomera amashyi, akunda kuba mubyinirira, akunda kuba avuga ko ari intwari, kimwe n'uko abazungu baza nka ba Clinton bati uyu muntu rwose ni intwari cyane, niwe wahagaritse jenoside, hakaza Tony Blair ati uyu muntu mu Banyafurika niwe tubona akwiye kudirija naho gutegeka igihugu cye. Ndetse mu by'ukuri batinya kubivuga, ariko basa naho bavuga ko yashobora gutegeka Afurika. Bino rero byose bimuha ikuzo, ndetse nabo babivuga bakagira inyungu babivanamo. Nkaba rero mbona ari ibyo ngibyo nyine bituma mu by'ukuri umuntu yivugira ayo ashatse, ni abarasa,
ntabica sinabise ngo mamare abantu nibigarasha abantu ninjiji n'ibindi nk'ibyo ikibabaje suko abivuga ikibabaje nuko ababwira bamukomera amashyi bari mu nteko ariko mwitonde neza abanyarwanda arabazi gusoma n'abatazi gusoma bari ku misozi busiko babibona babona gusa ko umuntu yabaye icyamamare ko nta atavugirwamo ko ushaka kumuvugiramo amuhitana nk'uko ibintu bimeze ikindi kivugwa muri igihe ku Rwanda ni gahunda ngo yatangiwe yitwa ndi umunyarwanda iriya gahunda nayanditseho kuri Twitter abantu barampagurukanye ntabwo ari ngombwa kuvuga ko uri umunyarwanda n'umunyarwanda nyine uragira use ngo tube kindiki bimwe byo kuvuga ngo nituvuga ngo ni umunyarwanda ngo bizaba bivuze ko ntari umuhutu ntari umututsi ntari umutwa ntabwo dushobora guhakana n'amateka yacu kubera ko ijambo umututsi n'ijambo umuhutu cyangwa umutwa bitaza ngo n'abazungu gusa aho byapfiriye ni uko byiswe amoko kandi mbere muzi neza ko amoko mu kinyarwanda kwari ukuvuga abanyiginya abatsobe abashambo abungura abasinga n'abandi nkabo kera nicyo byavugaga ariko ntabwo kuba umuhutu cyangwa kuba umututsi cyangwa n'umutwa numva byabuza inka gukamwa abantu bakwiye kujya babivuga kuko nk'uko nabivuze ntabwo dupfa ko turi abahutu turi abatutsi cyangwa batwa dupfa gusa ubutegetsi tuzarebe rero ukuntu twabigenza ubutegetsi tubushyire mu mucyo abantu bose bazi ko turi abanyarwanda ubuze najya muri Japani nkagenda mvuga ko ndi iki ngo ni umunyarwanda mbiki se kindi kitari umunyarwanda nese ku bwanyu iyo gahunda murumva hari ikindi yaba ihishe inyuma ihishe biriya byateye by'amoko kandi nyamara Perezida Kagame n'abamufasha babikuririza kubi babeshya abazungu cyangwa se bakabeshya abashinwa nyine ngo bagomba kuba beshya abashinwa niba batari bamenye u Rwanda abazungu batangiye kugenda babimenya gato kuko kugira ngo uvuge ngo ni umunyarwanda tuzi neza ko nta kindi uri cyo birashaka guhisha byinshi ntabwo rero iyo gahunda mu by'ukuri numva hari icyo yatugezaho kindi uretse gushaka guhisha kandi byavuzwe ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa gatandatu muri uyu mwaka turimo ubwo Perezida Kagame yagiraga ati byaba byiza abana b'abahutu bagiye aho gupfana ipfunwe bakajya basaba imbabazi none se abo bana kuki bo atari abanyarwanda ni abanyarwanda ariko bagera muri ibyo ngibyo bya jenoside bagahinduka abahutu iyo politiki y'amayeri turayimenyereye kubera ko tugiye kuyimara mu myaka mu Rwanda amayeri yarakoreshejwe mu ntambara amayeri yarakoreshejwe muri politiki amayeri yarakoreshejwe muri ibyo ngibyo by'imfashanyo z'amahanga kugeza magingo aya ariko yarikwiye kurangira ikindi kivugwa muri iki gihe kaminuza y'u Rwanda yarigeze igihe cyo kwizihiza igihe yarigeze igihe cy'isabukuru y'imyaka 50 kaminuza y'u Rwanda Université Nationale du Rwanda ibayeho ariko twumvise muri iyi minsi yuko mu Rwanda runimo kuyiha abandi bayobozi ndetse harimo abazungu sinzi nka umunyapolitiki ukuntu ubona ibintu bimeze ibyo narabisomye bituma ndetse nita kumenya uwo munera cyangwa se umunyamerika bahaye kuyobora universite kuvuga kaminuza y'u Rwanda cyane cyane bakabitanga muri iki gihe nyine tuvuga ko turangije imyaka 50 universite igiyeho tukaba turangije n'imyaka 51 u Rwanda ruhe ubwigenge biya bintu n'urukoza soni ngira ngo hari uburyo umuntu yahakwa ku banyamerika ariko ntahakishwe bene ubwo buryo bwo kwerekana ko bakunze ko ndetse abahani n'akazi mu gihugu cye kugira ngo bakizamure abanyarwanda bafite ubwenge buhagije bwo kuba bayobora universite barayoboye benshi kandi ntabwo babaye ibigwari sinumva rero ko uyu mwaka tugezemo no muri iki kinyejana turimo ari bwo umuntu yatandukira ngo agiye kuzana umunyamerika kugira ngo bamwemere ko universite ngo igiye gukara bikomeye ikindi gitangaje ni ukubona ukuntu Perezida Kagame arwanya abazungu byo kwerekana ko ngo ari umuntu w'umupanafurikanista ariko yagiye akongera akanyura indi nzira y'amayeri
yo gushaka kubereka ko bakunda ntabwo jiwe nabo wenda dufatanyije turi mu ishyaka byo twabivuzeho ntabwo twabishimye kuko isabukuru nk'iyi ya university waza n'umuntu w'umunyamerika ngo nuje kwibera umuyobozi twarabyemeye kandi nabwo ntibyamaze igihe ni iyi university yashyirwagaho batora kuba batora Père l'évêque w'umunyikebekwa ari kubona bimuhera kubera ko ari we mu bapadiri b'abanyakanada bari Butare b'abadominikain ari bo bari basabwe ko bareba ukuntu bashyira univerisite byari ngombwa ko yubura akamenyereza n'abandi bazayiburane ariko muri iki gihe nyuma y'imyaka 50 biriya bintu ni amahano ndetse umuntu yabyita mu by'ukuri itandukira ryo gushaka kuzana neocolonialisme mu Rwanda nibyo bita kongera ku koloniza igihugu mu buryo bwa culture no kuvuga mu buryo bw'umuco no mu buryo bw'ubwigisho none se barasanze ko wenda mu Rwanda nta muntu babona washobora kuyobora universite ntago baba bafite impamvu yo kugira ngo bayihe ababishoboye ababishoboye se barusha abanyarwanda bari hano hanze kuko badatumira mu bamwe bari hanze nyine bari hanze ntabari hanze nyine bari hanze ntabwo bari mu gihugu oya handagira mu mugore ko buryo kuba hanze biratandukanye hari abanyarwanda b'impunzi bari muri za Zambia Zimbabwe bari muri Congo Congo Brazzaville Congo ibita Republique Democratique ya Congo hari n'abari muri za Uganda n'ahari mu bihugu bya Afrika abo bantu uje wibwira iteka ko batari mu diaspora diaspora ugifata ko ari ijambo rituruka ku ijambo ryakoreshejwe n'abayahudi hashize imyaka 100 cyangwa se 200 bakaba baryitirira n'abanyarwanda ubu ngubu bari hanze bari muri Amerika bari muri Canada bari mu bihugu by'Uburayi bari mu Bwongereza bari hano mu Bubiligi n'abari hehe abo bantu rero ngira ngo urabazi ko bahurura buri mwaka bakajya kuvuga ko bashaka no gutanga umusanzu mu gihugu nawe se uri muri diaspora nawe uri muri diaspora muri abo bantu rero harimo abantu bafite ibyo bita PhD no kuvuga za doktora no kuvuga ko bafite za experience ari abantu bashaka gukorera igihugu ni abo ngabo Perezida Kagame yagenda akabavana mu umwe akabaha akazi ikindi ni uko mu Rwanda abo bahoze muri diaspora mbere y'uko intambara itangira cyangwa se no kugeza igihe irangiriye bakaza mu Rwanda yavana mu umwe akamushinga kuba yaba umuyobozi wa university biriya bintu hari ikintu bihishe ariko ngewe numva mu by'ukuri biteye agahinda nibyo kwerekana amadarapo ngo dore nashyize nk'umuzungu ngo niho abantu bankunda niho abanyamerika bahaguruka ko ndi umumanajeri mwiza w'igihugu ntabwo bishyigikiye hari andi magambo rero muri iki gihe wumva n'abanyarwanda no mu Rwanda nk'ubudehe ubudehe kera bwasobanuraga abantu bashyize hamwe ariko kujya kumva ngo ni ibyiciro by'ubukire by'abakire n'abakene mbe nayo magambo kumva agaciro kumva nk'amwe abanyapolitiki mwumva bene ayo magambo nayo ahisha iki ayo magambo mu by'ukuri arashaka gukinagaza bamwe no kuzamura abandi kuko abona bonye babakini ngo babatindi nyakujya ba n'ibyubudi bitanga agaciro usanga mu by'ukuri bisa n'incyuro ndetse ubu ngubu byatumye abana bamwe badindira bamwe bakazamurwa mu ntera aba batindi bafite ngo bapfushije ababo bo bakiga abandi ntibige numva rero bihishe byinshi cyane ku buryo ibyo bari bakwiye kubyihorera bari bakwiye kubyihorera wenda bagakoresha imitungo y'abantu bavuga bati kanagatunze ibi ugatunze ibi ngibi tukaba twabibaze tugasanga ikinyejana cyabyo bikirimo iki ngiki ntagomba gukora ibi cyangwa se azakorerwa ibi ariko ibyo bindi ngo byo kuzana ngo by'ubudehe by'ubatindi nyakujya byande yande ntabwo byari ngombwa isi kuki ubu ngubu ariho abantu bahimba amagambo nk'aho u Rwanda ariho rugitangiye rwo kubera iki ntabwo rero ngewe mbishyigikiye numva bakoresha ubundi buryo kugira ngo bamenye ukenye ukize umutindi umutindi nyakujya n'ibintu nk'ibyo nagira ngo rero mu bivugwa nabyo ugira icyo watubwiraho kuri umutwe w'abasirikare bita M23 ubu ngubu ngo urimo gutsindwa waba ufite aho uburiye n'u Rwanda nawo uravugwa muri iki gihe ku Rwanda wa utubwiraho iki ibi bya muvuma ngo 23
n'ibintu yatangiye gukurikira cyane cyane aho bavuze ko abo bantu bashaka gushoza intambara mbikurikira n'ubure n'uburyo bw'akarusho aho batangiye gufatira u Rwanda ibihano bavuga ko u Rwanda ari rwo rushyigikiye abo bantu barwana mu gihugu cya Congo cyane cyane hariya mu gice cya Rucuro na za Masisi ariko u Rwanda bararubeshyeraga ibyo bivugwa n'abanyarwanda bazi gucura ibinyoma no kubitekinika ariko ntabwo barusha abanyamerika gushishoza batangiye gahoro barabanza barabwira bati duhagaritse imfashanyo y'ibihumbi 200 perezida ajya mu Ruhengeri ahantu hari akademi militaire ati ubwo bufaranga bw'amanyembwa se nibatware ntacyo bintu wabi ejo bundi bahagaritse kugeza kuri 1.2 miliyoni nabonye asa n'uwarakaye cyane avuga ko ibyo bintu rwose bigiye kumukoza isoni kubera ko iyo mfashanyo bahagaritse ariko imwe nabo bafasha ngo bamurwanye bakiri mu mashyamba reka rero tugaruke kuri iki kibazo cya M23 uko babyita ngo ni M23 bariya bantu ni ibiremwa bya Perezida Kagame ndagira ngo njyewe mbivuge ku buryo njye mbyumva kubera ko nta muntu mpakwaho kugira ngo mbeho haba hano cyangwa mu gihugu cyanjye nagira ngo sinama ngira Perezida Kagame kuko nzi ko inama yanjye natayemera kuva mu mwaka w'igihumbi 1996 kugeza magingo ya kuri uyu munota ndimo mvuga ntabwo intambara zahosheje muri kariya karere ntabwo nibwira ko intambara bazikura nk'uko yagiye abivuga kenshi ari abahutu bari mu mashyamba barokotse ubwicanyi yakoze mwaka w'igihumbi 1996 na 1997 mapping report ikabivuga ko hapfuye abantu bageze ku 1,305 kandi ko biramutse bigiye mu rukiko bahamya ko habayeho jenoside yakozwe na FPR kubera izo mpamvu rero hakurikiyeho kujya muri Congo kujya gushaka kuvanaho Kabila bari barashyizeho aho Kabila amaze kwirukanira chef d'etat major Kabarebe ubu bakaba ari we ministre w'ingabo mu Rwanda biriya bintu ni ibintu bitangaje ikindi rero cyagiye gikurikira abantu batari bajijutse ni uko kugira ngo ziriya ntambara zikomeze Perezida Kagame n'abafasha be bagiye bahimba za tribu ngizo abanyamurenge ngabo abatutsi kongore sinzi n'abandi nkabo si kuki batavuga bati abashi kongore ni uko ariko bagomba kuvuga ngo abatutsi kongore kariya karere ko turakazi harimo abanyarwanda ndatanga urugero ku mwami Ndizi wari uhari wari ufite na bene wabo mu Rwanda abo bantu bose b'abanyarwanda harimo abanyarwanda buke baza guhinduka ngo babaye abahutu n'abatutsi mbere bitwaga abanyarwanda ubu rero bagiye baturanyemo abandi bantu ngo b'abatutsi bavuga ko nabo ngo bashaka kuzicwa n'abahutu basigaye muri Congo ibyo bikaba intambara abazungu bagahaguruka bati abatutsi bagiye kurimburwa n'abahutu ni byiza ko umwamurika agakomeza akirwanira ejo bundi rero bigeze kuri bya M23 ngira ngo abakomeje gushyigikira Kagame kuva 1994 kugeza magingo ariya baje gusanga harimo ikinyoma gikomeye kugera ko izo ntambara zigiye kugira mu myaka 20 ni nayo mpamvu reka nongereho iki Perezida Kikwete we yaravuze ati buti nako nimwumve aho u Rwanda rwahereye rurwanira muri kariya karere imyaka ishize ari myinshi nimushake uburyo twakumvikanisha u Rwanda n'abarurwanya kiriya kibazo kirangire nk'uko twemeye kumvikanisha M23, M23 na guverinoma ya Congo amagambo yavuzwe ngira ngo urayibuka ntabwo perezida w'u Rwanda ibyo bintu yabyemeye kandi nyamara niwo muti twebwe tubona ntiyabyemeye kuki se bumva ko perezida Kabila yakwemera ko yavugana nabo bicanye abicanye bajya basatura abagore inda bakiba bagafata amafaranga y'igihugu bashyiraho za duwane bagacuruza zahabu bibye ku ngufu ubwo abo ni M23 uvuga izo mvuga ni abo bantu ni ukubera iki bumva ko bagomba kujya kuvugana n'umukuru w'igihugu cya Congo abandi barimo n'abana barokotse iyicwa mu mwaka w'igihumbi 1993 ubu basigaye bakora muri FDLR wabwira uti
nimuvugane murebe uko bataha abandi batumugira ibishuko tituvugana nabicanye ibi bintu ubize ukuri bitayagahinda kubera ko muri diskuri ya nyuma Perezida Kagame ku itariki ya 15 z'ukwezi gushize muri mu kiganiro mbwirwa ruhame cyangwa se mbwirwa abanyamakuru sinzi ko mu kitari cyo bita conference of press yari hanukira avuga ngo bana ubona ba genocide kimwe na ba sene ba nyina ni ibitangaza iyo mvugo rero ntabwo itandukanye na bamwe bavugaga ko inyenzi ari inyenzi uretse ko iryo zina inyenzi ari nabo baryihaye ntavuga muri politiki ibyo bita mindset y'abanyarwanda kugerekeranye na politiki nta kintu kibatandukanye abenshi bajya ku butegetsi bakita abandi ba extremiste kandi bari ku butegetsi ari bo ba extremiste cyane M23 rero kareka ndangiriza kuri iki ngiki kuko ndabona usa n'umushyira amarenga uti wari ukwiye kubihagarika ukarangiza ni uko mbona yabaye ikiremwa cy'ubutegetsi buriho ni ukuvuga mu by'ukuri Perezida Kagame n'abandi bafasha be iba igikoresho cya politiki kugira ngo inyungu zabo muri kariya karere zikomeze zive muri Congo zijya mu Rwanda ikindi bakomeze babeshya abazungu ko hari abantu bashaka gukomeza kubarwanya kugira ngo bazaze gukora indi jenoside ariko ngarangiriza kuri iki nk'uko rero nabitangiye biriya bihano byafatiwe u Rwanda inshuro ebyiri byerekanye ko iriya ari politiki y'ikinyoma ishaje kandi ubu ngubu M23 ikaba itsinzwe sinayitsinzwe atsinzwe Perezida Kagame kubera ko abazungu baramudadiye baramubwira bati ntusubireyo ibyo si byo mpimba kubera ko minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'abanyamerika yaramutelefoniye amubuza kugira ngo inamuni ku itariki ya 25 hari z'ukwezi gushize ndetse bajya inama na minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'ubwongereza nawe aramutelefona ati uramenye twari twaraguhaye rugari ariko ubungubu noneho ibintu bigomba gusubira iyo byari bihe kandi koko abantu bajya bamenya ko abantu barutanwa none se urumva koko bariya abazungu bashyigikiye Kagame ubu bakaba babona Afurika y'epfo ishaka kugira imbaraga muri kariya karere cyane cyane muri Congo babiharira Kagame se Kagame zarusha ingufu Afurika y'epfo cyangwa zirusha Zuma ejo bundi bagiye kuvuga ati Gasopo enough is enough assez c'est assez birahagije uwo yabwiraga ninde se reka turekera mu bindi bivugwa muri iki gihe rero nuko mu karere hari ngushyira hamwe cyangwa federation abaprezida w'u Rwanda Kagame wa Uganda Museveni ndetse n'uwa Kenya Uhuru bagiye gushyira hamwe ibihugu byabo uko ari bitatu nyamara ariko u Burundi na Tanzania bikaba bihejwe abaheza u Burundi na Tanzania baribeshya kubera ko sinzi niba abantu bajya bibuka ko Tanzania ifite urubibi runini na Congo kandi nkaba numva ko muri Tanzania nabo baticaye bumva bagomba kuzumvikana n'u Burundi ndetse bakumvikana na Congo kera rero ibintu babigirira sinzi impamvu byatangiye kuva igihe Kagame avuze ko ashobora guhitana uriya muperezida wa Tanzania kandi ko uwo muperezida wa Tanzania atazamenya icyamukubise kuva yavuga ayo magambo habayemo akantu katumvikana we rero yumvise yajya kuri ni ukuvuga kuri wa mubyayi mu bukirisitu bwa politiki ariwe Perezida Museveni twiyumvikanire mubyeyi ejo atazagira umpitana kandi ari wowe wagomba kureba ukuntu yagize ariko tubikoze twembi gusa ntibyashoboka kereka twisunze na Perezida wa Kenya bakibagirwa ko na Perezida wa Kenya ahubwo nawe ari sinavuka mu mazi abira ariko umuntu yavuga ko ari mu mazi y'akazuyazi yazabirira ntawabimenye araregwa n'urukiko mpuzamahanga abo bantu rero uko ari batatu Kagame arafatirwa ibihano Museveni bakunze kumubwira ko yarengeje igipimo ahindura constitution ku ngufu uriya wo muri Sudani rero bashaka kwisunga mu by'ukuri yagira ati se ko Sudani kugira ngo itsinde iriya ntambara bayifashijwemo n'abanyamerika bayifashijwemo na Museveni kuva umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na gatatu bashyiraho OIWA nibwo bwa mbere igihugu gishoboye kwivana ku kindi tuvuga ibya Eritrea kuko Eritrea yo ni urundi rwego ariko nibwo bwa mbere imbibi zisubiwemo zigasubirwamo habaye intambara nk'iriya yamaze imyaka irenga 25 none rero nkagira ngo ndangirize kuri iki ngiki
nabo gufatanya kwa Sudani itari yashinga imizi igitaguza n'uvuga itaramenya kuba yahaguruka ngo mbese ishyire amaguru hasi kabisa igende ugafatanya na Kenya itarusha ubunini cyangwa se ngo urusha ubukungu Tanzania ugafatanya n'agahugu katagaragara ku isi bakita akadomo Rwanda ntabwo bishobora kuzarusha Tanzania ingufu ifatanyije na Congo ifatanyije n'ubwo reka nongere hiki rero nuko biriya bihugu bibiri Congo na Tanzania n'ubundi bishyize hamwe bigafatanya na Afrika y'Epfo ntabwo bari abazabarusha ingufu kuko numva hari ibintu ngo bishingiye ku mihanda bita chemin de fer ari byo bita gari ya moshi twebwe ntabwo ubutegetsi buriho buzahora mu isi buzahinduka kandi abantu bamwe bazahitamo gukoresha icyambu cya Dar es Salaam kugera i Kigali bagakoresha n'iyo nzira ya gari ya moshi kubera ko kuva Dar es Salaam ugera i Kigali ni bigufi cyane kurusha kuva Mombasa ugera i Kigali none narengiye kugera nyine nti uko kwishyira hamwe kwa perezida sinzi niba batekereza abaturage kuko nkuko Tanzania yabigenje ubushize ubundi nabo ngongo bwa burimo kwirukana abanyarwanda nta wenda ntago byaba ari ingaruka z'ibyo z'iyo federation irimo gukorwa baheje ibyo bihugu bibiri numva abantu bavuye mu Burundi atari abantu benshi cyane ku buryo byagumye kugira icyo byahungabanya ku mubano wabo mu Rwanda gusa birumvikana abaturanyi baratabarana niba ubundi buvuga buti kuko turabona abanyarwanda bafite amakosa yo kuza kubera kuba mu bihugu by'abandi nta mpapuro bafite kandi biteka bakaba bashaka no kubategeka ni byiza ko natwe twakora nk'uko Kikwete abikoze kandi yuhagarikiwe n'imwega kuvoma gushongora buriya kuba umubano w'umuntu umeze neza n'uwa Kikwete bawuhitamo kubera uko barusha kugirana umubano n'u Rwanda ye mu bindi muzindi nkuru twakurikiye muri iyi minsi hari ikiganiro mwagiriye kuri televiziyo y'Abafaransa yitwa France 24 icyo gihe umunyamakuru yavuze ko Perezida Kagame ariwe gihangange mu Rwanda l'homme fort ariko navuga ko wowe Faustine nawe uri umwe mu banyapolitiki batavuga rumwe na Kagame ariko uri umwe mu bafite ingufu zo kuba yarwanya ubutegetsi buriho bwa Kagame ugeze he urwanya ubwo butegetsi bwa Kagame reka tubanze tugarike kuri bya umuforo umenya umunyamakuru rero bagiye kuvuga ko abazungu bageza Kagame bavuga ko ari umuforo ku isi ntabwo mwibuka ko bigeze kumushyira mu bantu ijana ngo bafite imbaraga ku isi se umunyamateka kitwa Tayi bitwe rero ntitwari twagira kuri uru rwego we rero iyo babimugize yumva mu by'ukuri ari igitangaza ndetse agakurikiraho no ya midari harimo imwe y'imihimbano hari nyirawo ibyo rero bikaba wenda binarukanye ariko reka tugarutse ku Rwanda rwacu bwite yewe nakoze ibyo nshoboye politike ngiye kuyimaramo imyaka hafi 28 ni ukuvuga ninjiye mu mashyaka cyangwa se dushaka kuyahimba n'ibindi nk'ibyo nkaba rero hariho ibyo nagiye nkora ku mucyo nakoze cy'ingenzi ni ukuva hano nkajya mu Rwanda mwaka w'2003 kugira ngo ndebe neza niba koko ubutegetsi buriho bwemera demokarasi no kugira ngo n'amahanga azabirebe naragiye rero uburyo nafashwe ntabwo ari ngombwa kurerwa mbivuga ariko umutima n'urukundo rubonanye abaturage bashaka ko ibintu bihinduka ibyo byo ndabizi nkaba rero ibyo udashaka kuvuga se warakubiswe watewe amase byagenze ibyo bintu udashaka kuvuga amase ariko nzi ko habaye ibintu bikomeye nkabuzwa gukora mitingi kandi nageze aho abaturage bahari cyangwa se bakavuga bati ahangaha niho mitingi yabaye ngombaga kubera ko turabihinduye twagenda nk'ibindi birometero ibindi ni ukungambanira mu by'ukuri nkabuzwa yewe wiyamamarizaga kuba perezida wa repubulika abantu nagira muri resitora ya hoteli Muhabura
abazungu bateranye ba journalist bari baje kureba gukurikira meeting yanyu ku Gisenyi baraho banwa za mitsi yereka abanyamanyama ntiwareba zinahagira bati haguruka haguruka nta kintu dushobora kuguha cyo kunywa nta nicyo dushobora kuguha cyo kurya kubera ko wowe uri umunyamacakubiri ngahaguruka ngataha wumva niyamamariza kuba umukuru w'igihugu mwirukanwa ryo mu gihugu ubwo rero ntabwo nirwa mbivuga ibyo ari byo kugikongoro habe by'ibyumba habe by'igare rwagati habaye iki no ni byo kumbuza gukora mitingi no kwibwa impapuro abantu bajya guhimba bashaka kurungira umuntu extremiste n'ibindi byinshi umuntu atavuga kwiba udupapuro dukoresha no kwiba abana bamamaza icyakari rero ntacaga nari ko narinde pano kuri uko bajyana muri mitingi kugira ngo basebye abantu kaba no reka turekera kuko ibyo ngibyo si byo nshaka kugaruka nshaka kugaruka kugira ikintu cy'amatora ariko nkatwe tubyumva gutyo nuko tuzi ko nyamara FPL kugira ngo gere ku butegetsi wa warabigize mu ruhare ariko wowe wajyayo bakakugenza gutyo uruhare nagize muri FPL ntabwo nduzi nzi gusa ko nakoze politiki nziza niko nibwiraga yatumye FPL ijya ku butegetsi iteka ngora mvuga ko abantu babishaka babe bakiba be banyamwishi cyangwa benshi abanyarwanda turabavandimwe utabyumva nkanjye ibyo nakazi ke ariko ngiye gucura umugani kandi mwezi mukunze kwibeshyaho kubera ko mutabyumva mu kinyarwanda muratangira ngo inda ibyara iki bamwumwira oyambwira wowe uko ubitekereza indi byari iki bavuga ngo ibyara mweru mweru nande na muhima ngo inda ibyara mweru na muhima mwezi abanyarwanda niko muvuga ngarwe tuva ku ngiye kuba abantu bamwe bakatwita n'abashinya muri tubaje kinyarwanda birya ntabwo ari byo birya nimbira ko uyu mugani waturutse mu banyankore inda mu kinyankore sinzi uko yayita ebyara umuyiru no muhima mwaje bireka kuvuga iki inda imwe ishobora kubyara abantu babiri batandukanye twebwe igihugu twabayemo twavukiyemo tuzi ko nta kindi gihugu twavuyemo tuza tuzi ko abahutu n'abatutsi n'abatwa ari abavandimwe kandi bahuriye kuri byinshi politiki rero nakoraga icyo gihe nibwiraga ko abanyarwanda bagiye bahunze 59 bahunze 61 bahunze 63 n'abagiye muri 2002 bashobora kugaruka mu gihugu cyabo tukabana tugategekana neza nta mururumba nta no gusobanura ikintu rero kimbabaza ahubwo nuko ngiye gusaza icyo gitekerezo ngifite bikaba ibyo nashakaga bidatunganye n'inkotanyi rero nzi ko zishobora kuza zikabitunganye ntabyo zatunganyijwe ahubwo byagiye irudubi kurusha ibyo twarwanyaga hari aho ugera ukavuga uti ese ubutegetsi bwari buri bwa Habyarimana n'ubwa Kagame abantu bambikijemo nahita mwiki birumvikana ko nahitamo ubwa Habyarimana bwari buriho uretse bimwe byo gutekinika ngo Habyarimana ngo yateguye genocide ngo yagize gute ntayo yateguye ntayo yateguye ne gusinya amasezerano ya Arusha ayashyiraho umukono yizeye ko abasinyanye nabo bazayubahiriza ntibabibahirije ahubwo baramuhitanye ntabwo rero umuntu azambuza gukora politiki y'umucyo no kuvuga politiki ya transparence ijyanye n'uko abanyarwanda bagomba gushyira hamwe byanze bikunze nzayikomeza ntabwo rero nafashije inkotanyi niba narazifashishije kuri ubwo buryo zone niho zarampemukiye reka ikibazo cyawe cyari ndagira ngo ngire umusozo kuko nyine bavuga ko wagombye kuba ufite ingufu zihagije kugira ngo ushobore guhangana kuko na Kagame guhangana na Kagame mu Rwanda ukaba warabigerageje Kagame yavuye mu Rwanda ari umwana yari afite imyaka kubera ko yagiye 61 ajyanye n'ababyeyi be byose nabigarukaho kuko bagiye bimbaje nabyo nabisobanura mu magambo make nubwo ntari mpari mu buryo bw'amateka yarerewe hanze kandi abamurize bamucungijemo ibintu bitari byiza byo kumwangisha pa igihugu ariko kumwangisha abanyarwanda adakunze kwita abahutu ariko nuko bimeze simvuga rero ko muri iki gihe yewe habaye amatora
agenzuwe neza agakorwa neza atari bya technique byo gutechnique bika muvuge ndanguru ijwi cyangwa se muvuge gahoro ntuje ntabwo president Kagame ni amaje nawe yansinze no mwaka wa 2003 ntabwo yansinze kandi cyo mukundira we nuko atabeshya abeshya abazungu ariko ku banyarwanda avuga byinshi atabeshye cyane cyane kuri mu rwego rwa politiki yaravuze ati atuka ba prefe nari impari nyi mu Rwanda ati ntacyo mwakoze ati babandi ngo batorera ku mutima ngo batoreje ngo bafite amashaka ku mitima ngo ni mitima kimuko ari nk'ibikapu ngo byuzuye umwanda gutyo bivuga gutyo yaratsinzwe ariko yaratekinitse aratsinda nongera ubwa kabiri kwiyamamaza mwana ntabwo yansinda adatekinitse ntabwo yansinda ubu surabiteganya kuko twumva ko arimo gutegura kwiyamamaza bwa gatatu we yitegura hakiri kare kubera ko afite ubwoba ko yasinwa yewe ntabwo bamfite ubwo kuba natsinwa kandi nsinzwe nabyemera mu buryo bwa demokarasi ntabwo rero ngiye gushaka imyaka azwi imyaka ine yose ra ngo ngende nitegura bitegura buriya ku byo kuri manganya n'abari kwitegura niba no kwitegura no gushaka guhindura constitution ngo uvuge itegeko nshinga ala na bireke nareke kukomeza kwiyamamaza avuge areke no kureka ko zahindura constitution tuzagira iyo rimwe tubaze tuvuge ibya constitution twongere tuyihindure niba ngombwa pa referendum no kuvuga abaturage babihitemo noneho twiyamamaze turebe ko nsinda duhamagaze n'amahanga bagenzure barebe ko nta tekiniki irimo ntabwo yansinda hari no gusana bwa nsinda ubwiza ukuri ashobora no kunsinda ku rugamba kubera ko nta mbunda afite ariko ibyo kuvuga byo ngo yansinda mu matora ni ukubeshya hari ikintu rero ngomba gushyiraho gikomeye ndamutse nsinze bariya bavuga ko ari itora ry'amacakubiri ko natowe n'abahutu kubera ko njye ndi umuhutu ntabwo ari ibyo yewe abatutsi bari mu Rwanda barankunda kandi si ubwa mbere njye nkundana nabo barankunda gusa bantu ubwabo bonyine ntabwo natorwa birumvikana ko gutorwa n'abanyarwanda bose nta kinigo kirimo noneho reka ndangirize kuri aka kugira ngo abantu babyumve mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na gatatu mu kwezi kwa gatandatu umukuru w'ishyaka Frodebu Ndadaye yariyamamaje yatowe n'amajwi 67% nkaba nibwira ko ubwo atatowe n'abahutu gusa yatowe n'abatutsi ku buryo wari umukurikiye ni ukuvuga perezida Buyoya yatowe n'amajwi ngira ngo hari 37% sinibuka neza yatowe n'amajwi hafi 38% ngira ngo ibyo aribyo byose iyo urebye ntabwo abantu ntibatora kubera amoko batora kubera porogaramu n'ibitekerezo umuntu atanze abantu bamaze kubivuga ntabwo turi abanyarwanda bo muri mu kinyezina gihise cyangwa se cyabanjije gihise mutanangiriza ye murakoze reka dukomereze kuri gahunda ubu ngubu mufite imigambi mufite na gahunda mu ishyaka ryanyu LDI Rwanda rwiza Rwanda Faustin benshi nyine bakunze kwita rukokoma mu minsi ishize mwatangarije isi yuko mugiye gukora politiki mu Rwanda byagenze bite mugezeye mugenda muzagenda ntimuzagenda tutegereje uko mwabiteganije ibibazo ari kukimbajije ubwa kabiri ubushize nanone warambajije mugezeye mubwira ko nkiri hano kubera ko ubushize mwagomba kugenda ku ya 20 kwa gatandatu ubu amezi atanu arashize turibaza nyine ubu ngubu gahunda mufite yariyo ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa cyenda navuganye igihunga nsubiza ikibazo nari mbajwe n'umunyamakuru ku ijwi rya Amerika ntabwo nshibuka neza ariko ndibuka ko navuze ko kuba narabuze viza n'ubu bagitegereje pasiporo nasabye kuva ku itariki ya 7 z'ukwezi kwa gatanu kugeza magingo aya nta gisubizo nari nabona navuze ko u Rwanda abanyarwanda bari ku butegetsi umenya bifuza ko nzataha nk'uko batashye undi aramaze ati se uzataha nawe urwana ngo niwe uzajya imbere yabo y'ingabo namubwiye ko mu by'ukuri ntabwo ubu ngubu nshobora kujya imbere y'ingabo ariko hari abasore bashobora kujya imbere y'izo ngabo kandi rero ntabwo tugomba kujya tubivuga dusa n'abantu ngo bahishira niba tugerageje ku buryo bwa politiki tukavuga ko dushaka demokarasi
ubwo twabivuze mwaka w'igihumbi 1991 1992 na gatatu tugasinya amasezerano ya Arusha kugira ngo dushimangire demokarasi na kane 1994 hakaba amahano uzi nkongera ngajya mu matora nk'uko maze kuvuga mu mwaka w'2003 n'ubu ngubu nashaka kugira ngo njye kwandikisha ishyaka bakaba barabinyangiye niba tudashoboye kurwana intambara ya demokarasi mu gihugu cyacu cy'abanyarwanda bene igihugu imyaka 20 umuntu akakubyindira icyo wumva cy'abagisigaye ni kugeza ku myaka 33 nk'uko ngo abandi bayigijeho reka rero mbivuge ndanguye tutashoboye gukora demokarasi mu gihugu cyacu ngo dutore uwo dushaka dukurikije na porogaramu dushaka tukabibuzwa n'abantu bari ku butegetsi birumvikana ko tuzafata intwaro tukarwana nabo badutsinda bagakomeza ariko niyo badutsinda ntabwo intambara tuzayirekeramo imyaka ibaye 50 n'umwe tubonye ubwigenge ni ukuvuga hashize hejuru ya 1/100 imyaka myinshi abantu biruka bahunga bakubitwa inshyi bavumwa bitwa imyanda bagira bati mugari wa zuma enough is enough intambara abanyarwanda bazarwana kugira ngo demokarasi icengere ni nayo ya nyuma kandi demokarasi izaza ntabwo rero ku kibazo mbaza ngo nzagenda gihekeye nigeze kuvuga ko yaba iyo mu kirere cyangwa se y'ikuzimu ndavuga inzira nzayinyura nta muntu uzambuza kujya mu gihugu cyanjye uko byagenda kose kereka abategereje ko wenda umurambo ari uzaza ariko igihe nzaba mpumeka nzashaka kujya mu gihugu cyanjye inzira nzanyuramo si ngombwa ko nzikubona uracyakomeje gahunda yo kujya gukora politiki mu Rwanda wavuze mu izina rya LDA ntabwo ari jyewe shaka LDA ishaka ryo numva umugambi utazarekwa igihe cyose bazabona ko nta buriganya buriho ntabwo tujya mu Rwanda kujya gukora politiki kugira ngo duhakwe ngo dupfukame duhindurwe nka PSD na za PDG ntabwo aribyo dushaka ntabwo ari byo tugamije turashaka ko habaho ibyo bita political space cyangwa space politiki cyangwa se urubuga rwa politiki rugaragara Kagame yaravuze ngo democracy freedoms human rights political space nibyo ntabwo byiapplyinga ngo kuri method na standards mu gihugu cyanjye ntabwo ari icyo ni igihugu cy'abanyarwanda biziapplyinga rero ntabwo rero twebwe tujyayo ntabwo yewe ishyaka ndimo ntabwo numva ko ryagombye kuba ishyaka ry'inkoma amashyi cyangwa se ryo gupfukama kugira ngo abanyarwanda babeho abaririmo nibo tuzakora ku buryo bwose demokarasi ibonetse niba nkanagiye ubu ngubu tuzashaka abandi banyarwanda baririmo biyemeje kujyayo ariko bafite inshingano yo kutapfukama kugira ngo demokarasi ise ni ukuvuga yuko kujya mu Rwanda si wowe ni ishyaka LDA mvuga yuko hashobora kujyayo undi utari Faustin Twagiramungu birumvikana wabwiye ko ndi kamara muri iryo shyaka ni ishyaka na demokarasi ntabwo bipfa kimwe bari bibwira ngo nagoze baburi ku bantu ngo kirashaje wabwiye ko shaje ni inda ariko yewe ntabwo shaje mu mutwe niba nshaje ku mubiri ntabwo shaje mu mutwe ikindi reka nongere mbisubiremo demokarasi ntisaza yatangiwe n'abagiye cyo kugeza ubu ngubu iracyavuga ngo abantu nibura ko ibyo ngibi byo gushaka kumbuza gukora politiki mu gihugu cyacu bakurura ibintu by'imyaka ntabwo ngewe nduta bariya bazuma sinduta uyu muri Zimbabwe Robert Mugabe ugiye kugwa ku ntebe y'ubutegetsi nibareke rero dukore demokarasi mu gihugu cyacu nicyo twarwaniye ibyo cyako kwatangiye n'ibitambo ntabwo abantu bapfuye 1994 1996 bakagwa mu mashyamba ya Kongo abandi bakagwa mu gihugu bakagwa muri ibyo bya jenoside cyangwa se bakicwa urupfu rw'agashinyaguro nk'uko byagiye bibikibeho nawe muri ayo mashyamba twatanze ibitambo kugira ngo demokarasi ibeho kongera kuyirwanira biteye isoni ariko niba ngombwa ntituzagenda icyo gihe rero mu kwa gatandatu nyine mushaka kugenda mwari mwishyize hamwe n'ishyaka PDP Imanzi twagiye kumva twumva mukoze ishyirahamwe cyangwa se partenariat na PDP Imanzi mwumvaga kugenda mujyanye na
nakarangwa se mushi hari cyo byari kwamarira ariko kuki uvuga kujyana na karangwa se mushi ntubiti kujyana n'umuntu wa PDP hari cyo byari kutumarira njyewe karangwa se mushi sibindeba narebaga ishaka PDP nkareba n'ibitekerezo byabo nkareba cyane ibitekerezo byabo twahisemo dushingiye ku bitekerezo byabo duhitamo dushingiye no ku muntu w'umuyobozi waryo kenshi wagiye atanga ibitekerezo akaba yaravuze n'amagambo amwe bantu batashoboye kuvuga hakiri kare umugabo witwa Mushayidi Dewo arafunze kandi afungiwe ubusa kubera ko yaguye mu manza za tekinike inkuru yo gutekinika uriya mugabo ndavuga Mushayidi yakoranye na FPR ayihagarariye mu Busuwisi yakoranye na FPR intambara irangiye ntiyashoboye kumvikana nabo kubera ibyakorwaga by'ubwicanyi niyo cyatumye ahunga nta kintu ageze hano umuzigo yagiye mu gihango ariko yavuze amagambo akomeye niwe wa mbere wavuze ati tugomba gufatanya kugira ngo dushyireho ishyaka rimwe ntibyashobotse kumvikanira muri icyo gihango kandi dufatanye n'abari abanyarwanda bari mu mashyamba ya Congo bita FDR niwe wenyine wabivuze mu ba mbere ariko ubu ngubu barafunze ibitekerezo bye ntibizapfa nicyo cyatumye dufatanya nabo kujyana rero na Semushi ntabwo nigeze mwishushanyamo ko ari Semushi Karangwa namushushanyagamo ishyaka PDP imanza tuvuge nk'ubaye nka perezida w'igihugu cyangwa se ukaba premier ministre izi nzibutso na turiya duhanga turi hirya hino mu misozi mwaturekeraho abantu bafite uburyo bwo gusenya umuco w'igihugu ngira ngo uriya muco n'uwo abari ku butegetsi babonye wo gukomeza guteza intambara mu mitima abantu bakomeze bagungane wereka abantu bihanga uvuge ko ari iby'abatutsi abatutsi bavuge bati abahutu baratwiciye mu bana bato rero ni ibintu bikomeye cyane biriya bintu bijya kuza byazanywe n'abaganda kubera abantu baragiye bapfa muri Rowero Triangle bahiciye abantu benshi uduhanga baratubika bakajya batwerekana ariko nabo babivanye mu gihugu cya Kamboje niyo mu gihugu cya Kamboje ariko babikora akazi kabi ahandi hari za mize yagiye muri za mize mize ya Holocaust mu Leta Zunze Ubumwe ntaduhanga nigeze mbona bariya rero nibwira ko umuco wa Kinyarwanda atari uwo kubika ibihanga ngo babike n'amagufa yandi uretse ibihanga yaba imirundi y'abanyamatako y'abantu iyo ntambara y'imitima bashaka gukomeza gukongeza mu Nyarwanda yari ikwiye kurorera abantu bakabashingura bakahubaka munima bagashyira n'itara ritazima umuzungu araza bakamujyanayo nabonye ejo bundi witwa Samantha Power arira ku mutima we naravuga ati buriya ararira avuga ko abahutu bishe abatutsi bakabamira kuko ariko ntazi ko muri bariya abantu biriya bihanga biri hariya harimo abahutu reka rero ntungaruke kuri aka ngaka numvise abanyarwanda numvise n'abanyarwanda cyane cyane dutangira politiki umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na rimwe nubwo twatangiye imitingi tutangira ku itariki ya cumi n'imwe z'ukwezi kwa munani umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na rimwe nyine twatangiye tuvuga ko dushaka mu by'ukuri demokarasi ntabwo twatangiye tuvuga ko dushaka kurimbura abantu dutangira tujye muri opozisiyo turwanya ubutegetsi bwari buriho abantu baje ari benshi ku buryo MLN yahinze umushyitsi icyo nshaka kugeraho ni igikorwa nshaka kurondogora ni uko abantu bapfuye bishwe n'interahamwe abenshi bari muri opozisiyo ariko ubu uzi ko nta muntu wo muri opozisiyo ushobora kujya nko mu giterane ngo avuge ati abacu barapfuye bazize ko bashakaga demokarasi bazize ko bashyigikiye inkotanyi igihe twe twagendaga turwana n'abajandarume cyangwa abasirikare muri manifestasiyo twakoze ku itariki ya munani z'ukwezi kwa kabiri mirongo icyenda na kane inkotanyi zari mu myobo zidashobora kugera i Kigali twemeye ko twicwa muri mirongo icyenda na kane abana bari barahagurutse barwanira demokarasi barishwe ariko
ubu ababikoresha n'abantu bashaka gukura ibibazo bya muko wavuga uti n'abari muri opposition barapfuye ngo arashaka kuzana ibyo bita ngo table of genocide n'umugome n'umunyamacakubiri n'ibiruteye agahinda ariko ntabwo twebwe twarwaniye kugira ngo ubwoko bwiyemeze twarwaniye kugira ngo abanyarwanda babane ntabwo twarwaniye kugira ngo uri mukuru w'igihugu afata abasirikare be twagumye kwita b'igihugu abagira ubwoko bumwe abashyire mu myanya ibyo bityo twarwaniye tuvuga ko turwanyana n'akazu ariko si twarwaniye twatanze ibitambo ku buryo budasanzwe kugira ngo twimike ubutegetsi busa kuriya ngo rero nibwira ko bavuga ibyo by'uduhanga bavuga iby'inzibutso n'iki numva ibintu bigomba guhinduka hakaza politiki nshya yo kubanisha abanyarwanda apana politiki yo kuzana kubakanga ubabwira ko bamwe ari abicanyi ko abandi ari abishwe kandi bategereje kuzongera kwicwa niba batabaye maso iyo politiki igomba kurangira ibyo ni uko mbyumva yewe murakoze igihe kirimo gutubana gito ariko twagira ngo tuvuge gato no ku mateka ariko reka dore ku kibazo abakurikiye ikiganiro cy'ubushize batubajije hari watubwiye ati numvise ikiganiro mwagiranye na Faustine Twagiramungu ati naragikunze cyane kuko harimo ibitekerezo byinshi byiza ati nyamara hari ibyo mutamubajije ngo ntabwo twabajije ku rupfu rw'abanyapolitiki bamwe na bamwe cyane cyane ngo urupfu rwa Madamu Agatha Uwiringiyimana ariko reka nze ndebe uneza ikibazo cye yaravuze ati icyakora urupfu rwa premier ministre Agatha Uwiringiyimana ntabwo yarusobanuye ati nabwo abanyamakuru ntabwo mwamuhaye icyo kibazo kuko hakozwe icyo gihe inama ya MDR ku Kabusunzu ndetse premier ministre yizamo asabwa ko asezera ku mwanya yari yahawe ari Twagiramungu wawe umushishijeho yandika niba ruha abantu bose bari muri sale barabimushimira yageze uyu muhira asanga Faustine Twagiramungu na mugenzi bamutegereje hamwe na journaliste ahera ko yivuguruza kuri radio yashoboraga kuba atarapfuye iyabo batwagiramungu na mugenzi batamujya mu matwi ngo nahemuke mwagombye kuba mwabajije Twagiramungu icyo kibazo cyuko Imana yapfuye yego abantu benshi ntabwo twumva politiki kimwe urumva ko biragenda bijya mu mateka akomeza kudukurikira ariko kandi abantu bashaka kumenya ibyo bintu ukuntu biba byaragenze ibyo baca umugani w'ikinyarwanda ngo ariyo ngo niba ari bari umupfu sinamenya ibyo ari byose ibi bya Madamu Uwiringiyimana Agatha numva atari ikibazo najya mu musesengure byafata igihe ubwo aravuga ko twamutegereje mu rugo n'umujournaliste arabeshya icyakora ngize uko byagenze yagombye gusa kumenya ko politiki atari umukino usanzwe reka rero nkubwire ikintu kimwe Madamu Uwiringiyimana Agatha urupfu yapfuye n'urupfu rw'agashinyaguro kugeza na n'ubu nta n'umwe wigeze akora na ankete ngo tumenye abamwisha abari bo bose barakubwira ngo ni abasirikare bahehe bambaye imyenda ya gisirikare se yo mu Rwanda cyangwa se n'inkotanyi njye nagiye mu rubanza hariya barega mu majoro twa ntuyahabwa abatemwe ba FPR baje baraburuga bararira ngo bababajwe n'uko ngo Agatha yishwe na byinshi kuvuga ibyo bamuvuze by'amacupa n'ibindi bararira ariko ibintu bya tekinike turabimenyerega ntabwo rero ushaka kujya mu rubanza rw'ibyo uwo mudamu Imana imuhe iruhuko ridashira icyatumye apfa si ukubera ibya Kabusunzu hariho ibindi gusa umbajije uti yagiye ku Kabusunzu cyangwa se Kabusunzu yabayeho ite nagira ngo mbwire abantu benshi ibintu bya politiki bagomba kubyitorera mu ishyaka nari ndimo ishyaka MDR dufatanyije n'amashyaka PRPSD twashyizeho umupremiye ministre tumurwaniye ishyaka mu by'ukuri kuko twabujije Habyarimana kwitoranyiriza twebwe dutanga umukandida ho Dr Nsengiyaremye Dismas ageze ku butegetsi
singombwa ko nababwira ibyerekeranye n'amasezerano ya Arusha, ngomba kubwira n'ibyo kwishyira mu masezerano ya Arusha ngo bandike mu izina rye. Ariko ibyo nibyo tuzajya igihe cyo kugira ngo mudusobanurire. Ibyo nzabisobanura. Ntabwo tuvana umu premier ministre ku mwanya we ku mpamvu zigaragara ngo teze imvururu mu ishyaka ajya guhamagara Kabusuzu. Inama ya Kabusuzu yabereye aho hari santire iwacu ishyaka baricemo ibipande bibiri, ibya Twagiramungu n'ibyo bitu by'abapawa aribyo byatumye umupremier ministre bamuhamagare asinye ku ngufu, ku ngufu asinyira muri kongere ku ngufu n'ikaramu badashoboye no kwandika. Hanyuma ageze mu rugo ni ngombwa kutwamubwira ko ibyo bintu bakoze atari byo, kandi yabyumvise vuba avuga ko mu by'ukuri nawe atabishakaga. Icyo ntabwo numva ko ari cyo yagombye kuzira ngo yazize ko yahinduye inyandiko. Ni nkaho ni nk'umuhigo uyatahindura ze ngo tuba twaramwishe umuntu wabajije icyo kibazo. Ntabwo yumva politiki neza. Uzamusobanurire cyangwa se uzamuha adresse yanjye azimwongerereho ibindi bitazatuma yongera kubaza ikibazo nk'icyo. Ubwo hari n'undi watubwiye ko twanababaza n'urupfu rw'umunyapolitiki nawe gatabazi niba mwaba mubizi. Ariko umuntu yagira hano ngo amateka aracyadukurikira. Naje mfite registre y'abanyapolitiki bapfuye ngo menye ndamubura mvuge uburyo bapfuye, cyangwa se umuntu akavuga ati umenya Twagiramungu Faustin yari afite umugambi wo kohereza ababica. Urupfu rwa gatabazi narwo ni urupfu muzagira amateka yabo kuko bitangira ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa 2021 n'ukuntu twamusabye kwaza mu nama muri Meridien. Inama yamara kurangira agataha hajize akanya nyina hamagawe na Minisitiri Zamurambaho abaza niba atarije barashe kuko ngo bimeze amasasa avugira mu kanuko ubwira ko atarije. Nyuma y'iminota 10 aramamagara amubwira ati ni gatabazi warashwe. Ubwo rero maze kumenya ko ari gatabazi warashwe, gatabazi yari inshuti yanjye, turiki n'ibya politiki kandi si ngombwa kwirondora hano. Icyo nakoze ni uko nahereye ko nterefona muri famiye ye nitabwa n'ijwi, ni ukuvuga ry'umutegarugori cyangwa se umukobwa, numvise ijwi ibyo umuntu yakwita mu Gifaransa une voix féminine, ariko nyitabye wese yarariraga. Phrase nakomeje numvise n'ubikindi mu mutwe ngo kandi baracyahari batubujije no kumujyana kwa muganga. Ntacyo nari kubikoraho. Mu gitondo kimwe n'abandi twagiye kwa gatabazi, hanyuma tujya kumushyingura i Butare. Umunsi wakurikiyeho ubwo igitangaje ni uko ibintu byagiye bihinduka. Hari helikopteri yari mu kirere isa n'iherekeje umurambo, ariko ubundi icunga ko nta kintu cyaza guhutaza abantu muri FPR bari baherekeje uwo murambo kugeza i Butare ashyingurwa. Abantu bo muri FPR yego barimo nyirango ni Mazimpaka hari na kubera icyo muri FPR na Rutaremara. None se gatabazi bamurashe gihe ki? Gatabazi bamurashe muri 1994 FPR yari yararangije kugera muri CND cyangwa mu bizyo. Guherekeza umurambo rero nk'umunyapolitike numva nta cyaha cyari kirimo, ariko nuko byaje kugaragara ko abo bantu aribo bamwishe baranabyivugira FPR. None se Rudasingwa twavuga ko atakiri muri FPR nubwo ari mu ihuriro ariko ni umuntu wa FPR kandi yarabivuze. Yewe rero nkaba Samabanga Mena kuko byaravuzwe nanjye navuga ko nahubutse kuko ijwi ry'Amerika ryarampamagaye niba atari ryo nari hamagaye hari
twemeza ko abo gatabazi yishwe n'abantu muri Merende na perezida yanumyeho ambaza ati ibyo bintu wabivuze ubitekerejeho nabwo nabitekerejeho koko kuko amateka aratwereka uko ibihe bigenda bisimburana birerekana uburyo FPR yatumaze kubana mbere yabanirije ku muntu dufitanye amasano ku byerekeye gushaka hamwe yishaga pyisi FPR FPR kwezi kwa gatanu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na gatatu tekereza urwo rupfu abantu barunyanditseho biza guhinduka ariko nanone FPR ivuze ko umuntu ariwe bamwica abandi nabo bagahinda bati na gatabazi abirimo reka rero nkubwira akantu kamwe gatangaje ubu ngubu twagiye dukizwa na Nyagasani umuntu witwa uyu mujournaliste wagezaga Rayon Sport cyane yitwa nde Kantano yavugiye ku ijwi kuri Miricorine radio RTLM RTLM aravuga ngo gatabazi yaramaze gupfa ngo rukokoma ngo yisasi ngo rukokoma ngo yishe gatabazi ngo yishe gapyisi ngo none amworoshe gatabazi kuri radio tekereza nk'imiryango y'abo bantu yumva umuntu avuga amagambo nk'ayo ngayo n'abana b'ibitambambuga wenda bafite nk'imyaka itandatu bakuva bavuga ko umugabo witwa rukokoma ari jewe n'ugutera ntibara ariko rero nta byahagewe mfite imirizo mvuze abo bantu kandi amateka aragenda byerekana nkaba nta kindi navuga kubera ko nk'uko nabivuze ubushize barabyanditse babuze ko nishe gatabazi nica gapyisi nica bucyana nica na Habyarimana ni ukumpa ingufu ndafite n'ubushobozi budasanzwe nta ngabo nigeze ngira nta n'imbuna nigeze ntunga sindani ifata no muntu ki kugeza amagingo aya nkaba rero ngira ngo yari nkwiye ku gushyiraho icyo bita mu gifaransa point final ku bibazo nk'ibyo nabyandika muri agenda yanjye kuva kuri iyi tariki nta bisubizo nta bibazo nk'ibyo nzongera gusubiza kuko birakabije kuva mirongo icyenda na gatatu wagira ngo ndi mu rubanza sinzi ibyo mba nireguramo abandi babivuga bafite umujinya abana bibabaza bagatera muzabe nk'ababaza perezida Kagame muti ni wowe wishe Habyarimana nawe wabibonye ukuntu avuga kuri BBC kandi wahakana nibura kandi afitemo uruhare genda bihakana kubera ko nta ruhare nagize ko ntigeze ngira ingabo zo kwica nabo kwica abo bantu cyangwa se ngo mbagambanire bamwe bari abavandimwe banjye abandi bari inshuti zanjye ubwo tukiri mu mateka twagira ngo mubishoboye mufite mugifite igihe mwadusobanurira ibijyanye na Akoruda Arusha kuko ariya masezerano ya Arusha n'ubu abantu bakomeza kuyagarukaho ko ari mu bintu byagombye gutuma nibura opposition ishobora kugira ijambo ivuga kuko hari amasezerano ariho yagombye gushyirwa mu bikorwa ayo masezerano ko hari uriho yavugaga iki muri make nuko reka tubanze tuvuge neza uramubaza ngo niba mfite igihe ni je ubaza cyangwa uribaza wowe ni mwebwe mbaza kuko ari mwebwe batumirwa mutubwire rero byanzanye hano ntabwo ari ugukina mutubwire rero ku bijyanye n'amasezerano ya Arusha kuko nk'ubu biri mu mateka ariko biri no mu byo abantu batekereza ko byagombye kuba intwaro yatuma abantu basaba ku bintu bijya mu buryo nibyo rwose amasezerano ya Arusha yarakozwe neza ngira ngo abatabizi burya byatangiye mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kabiri mu kwezi kwa gatandatu ngira ngo ku itariki ya gatandatu hari byatangiriye i Paris hafatirwa umwanzuro ko ayo masezerano abazayajyamo cyangwa se abazajya bahura kugira ngo bayagereho bazajya bahurira Arusha rero numvaga ari byo koko hari ahantu heza hari n'inyubako nyazo kandi bahakoreraga za konferansi kenshi amasezerano yamaze umwaka n'amezi abiri hizwi iki rero
hizwe uburyo hakubahirizwa uburenganzira bw'ikiremwamuntu ibyo bita le droit de l'homme mu Rwanda, higwa uburyo impunzi zagaruka mu Rwanda, higwa uburyo ubutegetsi bwasaranganywa, higwa n'uburyo ingabo zakorera igihugu zishyize hamwe, mbese kugabana mu ngabo z'igihugu mu byerekeranye n'ubutegetsi. Byose iyo ubirebye byari bifite ikintu cy'injyana, kuko nko mu byerekeranye ibyo bita partage du pouvoir, gusaranganya ubutegetsi, kuko ni ingingo ikomeye cyane, ni ikomeza gutuma abantu bakomeza gufata za Kalachnikov, abandi bafata uduhiri turimo imisumari, abandi bafata udufuni dushaje bamena abantu duhanga bakiramo n'imisumari bayikwikira nk'ukwikira mu biti, udashyizeho rero byo gusogota n'ibindi nk'ibyo. Ni ukubera ubutegetsi uzakubeshya ko abantu ngo bapfa ngo uko basa, biriya bari ukubeshya uko basa. Se niba mfite amazuru abyinagaye cyangwa izuru risonguye ndi umutindi, ubwo butegetsi ko ntabubonaho tuba dupfiki? Partage du pouvoir, kugabana gusaranganya ubutegetsi, nicyo tubona twebwe cyari gifite imbaraga muri ayo masezerano yarusha. Uti kuki? Kuko amasezerano yarusha yatwerekaga ko ubutegetsi bwa perezida wa repubulika bwagombaga kugabanuka bugasaranganywa, hari ubwo asigaranye ubundi bugahabwa guverinoma, ntuvuge ngo buhawe minisitiri w'intebe, bwagombaga guharwa bwaba ari muri guverinoma iyobowe n'umupremier ministre. Nkaba rero nibwira ko ni n'ikibazo cyiza, kuko ejo bundi hari imibonano nagiyemo muri Amerika, icyo kibonano ruzana kigarutseho. Ngira nti niba ubutegetsi budashoboye kongera gusaranga nk'uko byari biteganijwe n'amasezerano yarusha, byaba ngombwa ntibe amezi 22 byashaka bika amezi 36 kugira ngo abanyarwanda bongere biyubake, baca amatiku, bavanemo n'inkuta zatewe ngo muri constitution, kuvuga itegeko nshinga, ntabwo igihugu cyacu kizagenda neza. Amasezerano rero yarusha ni ngombwa kwagarukwaho, akagarukwaho kuri ibyo bice nakubwiye, ariko cyane cyane agarukwaho kuri ubwo buryo gusaranganya ubutegetsi muri mu gihe cy'inzibacyuho, kugira ngo abanyarwanda bumve ubutegetsi icyo ari cyo, bamenye n'uko baburwanira cyangwa se ko barwanira igihugu cyabo. Nkaba mbona nta bintu byinshi najya mu ubu. Se biracyashoboka ko ayo masezerano yarusha yagarukwaho akaba yakongera kwigwaho akaba yakurikizwa? Urabona bigishoboka muri iki gihe? Byabuzwa n'iki? Byabuzwa n'iki se? Niba abanyarwanda ariko babishaka, uretse ko abanyarwanda by'abanyarwanda bashaka atari by'ubutegetsi buriho bushaka, ntabwo uzanye amasezerano yarusha, ntabwo ibyo nka Perezida Kagame ntabyitayeho. Ariko azi impamvu ni uko mu masezerano yarusha bari bashyizeho abantu bazajya mu myanya nta mwanya Kagame yigeze afatamo, yari pembeni arebesha amaso ariko azi ibyo azakora. Nkaba rero nibwira ko n'ubungubu yamubwiye we yakumva ko we yarafashe aragundiriye ibyo twashyize hamwe nk'umukono, ntabyitayeho, byose yabigize ibye n'abafasha be. Ubundi rero nibwira ko niba yubaha abaturage azareke bajye muri referendumu bemeze niba ya constitution avuga ko ngo harimo inkuta zikaze zo kutuzikira kugira ngo natwe tuzategeka cyangwa tuzayobora igihugu byemewe n'abanyarwanda bose, areke gukoresha iterabwoba. Amasezerano yarusha ariko nongere mbisubiremo yakongera kutugirira akamaro. Nkamwe rero nyine nyakubahwa Faustine, murakuze uko muri politiki, ubu muri no mu ishyaka nyine rirwanya ubutegetsi kimwe n'andi mashyaka, nk'ubu se gahunda mufite yo kugira ngo mube mwa mu mashyaka mube mwavuga imvugo imwe nk'iyo ngiyo y'amasezerano yarusha ifite ifatizo kandi ariho kandi afatika, wenda n'ibindi bindi mwahora mu mashyaka, murumva uruhare mwagira ruruhe mu kugira ngo ibyo bintu bigerweho? Uravuga ko ngo nkuze muri politiki? Muri politiki kandi ukaba ugaragara nk'umuntu nyine kuko ufite ingufu mu kurindura mu kurandura ubutegetsi butameze neza mu Rwanda. Ntabwo ngiye gukoma amashyi imbere y'imikoro yanyu,
abona subiza igisubizo cyawe ndagira ngo ngushimire gusa kuba umpa icyo cyubahiro abenshi badakunda kumpa ariko biranyongerera imbaraga. Navuye kuri radio itahuka nabone ubusa itariki n'ukwezi ariko nyina muri uyu mwaka hari ko nzakora uko nshoboye umwaka ukarangira ari uko ngize uruhare mu buryo bwo kugira ngo abanyarwanda bashyire hamwe abari mu mashyaka ya rero kugira ngo uvure umuntu no kubanza ukamusuzuma hari abo usuzuma ugashyuza muri microscope ukagira ute indwara ikarigita ntumenye ibyo ari byo. Hari indwara rero ikomeye cyane mu banyarwanda kandi ngira ngo n'ubushize nayivugiye hanga abanyarwanda bibwira ko politiki ari ikintu gikomeye nta nubwo bareba ibyo twagiye tujyamo kuva 59 kugeza magingo aya byerekana ko politiki atari umukino woroshye. Icyo rero nasaba abanyarwanda ni uko bagomba kumenya ko politiki tuyikora kugira ngo tuzamure cyangwa se tuzamure imibereho myiza y'abanyarwanda cyangwa se tuzamure mu mibereho yabo. Ntabwo tugira muri politiki kugira ngo tugire ibyubahiro by'ikirenga kuko nabonye ariyo gituma hari abantu batumvikana. Nkaba rero nibwira ko kumvikana ku mashyaka 21 ari hano hanze ntabwo uko ari 21 bishobora kuzumvikana ntibizashoboka ariko tuzahitamo ashobora kumvikana twumva ashobora kugira abanyarwanda akamaro. Ntabwo ngiye kuyarondora ariko numva turi mu nzira nziza kandi numva bizashoboka. Iye muvuze ku mashyaka binyibutsa inama twagiyemo ejo bundi y'amashyaka atatu yishyize hamwe RNC, FDU n'irindi ryitwa Amahoro. Muri icyo kiganiro hari abaje uwaje gutanga igitekerezo kijyanye n'ubwicanyi bwabaye mu Rwanda ndetse avuga ati abahutu bameze nabi koko muri iki gihe atari ko abo bahutu yabataza kumererwa uko bamerewe ntabwo bari kumva yuko umututsi afite akamaro ari nawe ari umuntu. Ati rero urupfu rw'abahutu no kuba bamerewe nabi umuntu yabi positiva wenda nuko utaruhari ariko umuntu yakumvisha tuzakumvisha ibyavugiwe neza sinzi rero nkawe ikintu wa ukubibona kuri ibyo ngibyo kandi kuko abanyarwanda biri mu bintu bibatandukanya amateka wabivugaho iki Bwana Faustin? Kugira ngo umuntu abivuge nagombye kumenya imyaka y'uwabivuze kugira ngo mbishyire muri context y'amateka nyine nkamenya nuko yicaye muri iki gihe kuko abantu benshi burya turarwaye ariko ngira ngo nuzuze nuko hari n'undi wamushubije amubwira ko kuva na kera abatutsi bari bagiye bendereza abahutu. Reka rero njyewe mvuga ibyo ntekereza kuvuga ko ubwo abahutu bamerewe nabi muri iki gihe we ngo yumva yabiha agaciro aribyo yita gupositiva nagira ngo umubwire ko yagombye kurekeraho. Nigeze kuvuga ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa 12 umwaka w'igihumbi 1994 ko tutazakomeza kuba mu kiriyo abantu bari bampitanye abantu baracyababaye njye ntabwo ndi inyamaswa ndi umuntu. Nabivugiraga ko abantu bakomeza gupfa muri uko gupfa abantu bihorera nari muri iyo guverinoma twari twaragiyemo ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa 7 1994 ndi minisitiri w'intebe raporo mbona abantu bapfa abakongorera bahereza udupapuro abantu ngo baracyihorera je sinashoboye guhorera bene mama n'ababo kugeza no kubibona. Nkaba rero numva ko abantu iyo bashaka kubana batagomba kuvuga amagambo wenda nk'ayo ngayo umutereke twikomereze twigicire kuko ngo abantu batwiciye abacu. Uyu rero uvuga ko n'abari ugupositiva araza n'uvuga ati kera twarapfuye cyane none nabo muri cya kinyarwanda reka bumve si ibyo se none bamaze kumva wenda igihe kirageze ko twakumvikana. Iyo ni mvugo ye ariko sinyishyikiye kubera ko hashize imyaka 20 abo bantu bumva kugeza
reka mvuge kuva muri 90 ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 10 kugeza magingo ya aho inkotanyi FPL zanyuze haracyara amateka y'abantu bapfuye. Ejo umwana yari antelefoninye ari mu gihugu duhana imbibi ati baramfashe banshyira mu modoka baranzungurutsa nk'amasaha 10 ngiye kubona njye ahantu ntabona hari abantu badashobora kuvuga babaye ubumuga bakubiswe wari n'abapfuye uko yakize singiye kukubwira kuko ni umuntu wabigiyemo umwana aratoroka singiye rero kubivuga abantu baracyapfa n'iki gihe kugira rero ngo ni ugupositiva kugeza imaginga yangaya kubera ko ngo abahutu bishe abatutsi kuva gihe ki ntiyasobanuye ari ukuva gihe ki abenshi bakunze kwandika kandi byanditswe no muri constitution kuvuga itegeko nshinga ry'u Rwanda ngo hateguwe genocide kuva mu myaka y'igihumbi kimwe 1950 na za 50 1959 na za 50 iyo 1959 nari ndiho nari mfite hafi imyaka 14 intambara itangira revolution y'ibita revolution kugira ngo abantu bahaguruke bajye muri revolution cyangwa bashyireho amashyaka ntabwo barabasazi hari impamvu mu mateka yacu ntabwo bavuga ibyerekeranye ureke iby'ubuhake kuko iby'ubuhake n'abatutsi barahakwaga uhakirwaga inka wari wese yari umuhutu cyangwa yari umututsi ibyo guhakwa muza bitandukanye n'ubuja n'ubucakara abahutu babaye bacakara bahingira abasushefu bagakubitwa ko batahinze bagaheka ku buntu bagatekera abantu ku buntu bakaragira inka ku buntu bagacicyarire ku buntu bagahemwa inshuro gusa yo kubaho ubategekaga wese yashobora gukora icyo ashatse ku muntu bitaga umuhutu byakozwe imyaka ingahe rero yewe n'umwana nagiye kwa sushefu kureba aho bakubita abantu ku kibuno byo baziraga imisorora ngo y'abazungu abantu bagatsikurana nk'intama ubareba kubera ko nari umwana nyina arasekaga kubona abantu bazima batsimbana abandi babakubita ku kibuno byari bite ubwoba n'abantu bahetswe tubari inyuma tujya mu misa ku buntu noneho abantu noneho bagiye kwinyagambura ngo barakora revolution ngo ni abasazi ngo batangiye gutegura genocide mu 1959 kubera ko batinyutse gusaba ko nabo bahabwa kuri ubwo butegetsi abandi bakabasubiza ko nta n'icyo bapfana kugira ngo bafate kuri ubwo butegetsi amateka y'u Rwanda yarakomeye ntabwo abanyiginya aribo bategetse u Rwanda rukibaho u Rwanda rwategetswe n'ababanda rutegekwa n'abasinga abasinga bitwaga abashyingira abami nk'uko abega aribo bashyingira abami b'ubu kuki abantu bakomeza gucangacanga amateka bakavuga ko u Rwanda rutabayeho ko abahutu n'abatutsi batabanye ko abantu batangiye kubahiga kuva 1959 nuko rero wambwiye ngo niba mfite umwanya nari ngufite ariko ndabona Musa mu maso nk'abavuga bati yiba yarekeragaho reka rero wowe ntabwo ari byo reka mbihine kuko iyi ni chapitre y'amateka ikomeye cyane yo kugira ngo umuntu asobanure ko abatutsi bamwe baraza bati twabategetse imyaka 100 barabyandika kuko nyi byose ndabisoma mutwe bategetse imyaka 100 ngo mwebwe ntimugeze no kuri 40 izo nshuro ntabwo ari ngombwa kuko hari n'abahutu bategetse u Rwanda rukibaho ureke ibyo Padiri Kagame yagiye yandikira n'abandi ngo baza gutekinika bitwa abanthropologue n'abasociologue twe dushingira ku mateka mwimerere y'abanyarwanda nuko byari bimeze ariko ngarutse rero ku bya 1959 ntabwo abantu bari gukomeza ngo baheke abandi mu ngobyi bajye babahingira ku buntu hanyuma nibahinga batange umusaruro wabo ku buntu bajyane kwa sushefu bajyane kwa ndeyandi gitera niwe wavuze ati twebwe dusigaye tuzi gusoma kandi tuzi kwandika kurasura abasushefu badutegeka natwe nimuduheho nubwo byatangiye ariko ibya 1959 ubwumva ngo ariho genocide yatangiye ndagira ngo umwami Kigeli Ndahindurwa ubungubu ubarizwa mu gihugu cy'Abanyamerika wenda n'abafasha be cyangwa se umufasha we w'umukarani ubungubu
bazasobanurire abato abanyarwanda bato cyane cyane b'abatutsi babwire amateka y'u Rwanda bageze ku gihe 1959 basobanura iby'ingabo z'umwami ibintu nabyumvise ndi muri koleje bwari bwa mbere mbyumva rega rongubwire ingabo z'umwami zari zigizwe n'abatwa zikagirwa n'abahutu n'abatutsi abo bantu muri 1959 bashinzwe kurimbura ijambo kurimbura abantu bose bumva ko hajyaho ubundi butegetsi butari ubw'umwami cyangwa se bashaka kuba barwanya ubutegetsi ngo babugabane ari nayo ntando yo kuvuga ko nta butegetsi buzagabanwa kubara ko ntacyo dupfana byagenze bite rero ingabo z'umwami zatangiriye ku rurembo zica umugabo witwa nde zica umugabo witwa Sekigu Sekigu sinari umwumvise nari muri koleje ariho ngitangira bavuga ko Sekigu ngo yishwe abandi bati sindibona yishwe abandi bati umugabo witwa Pole Pole mukwiye yishwe undi mwene wabo ngo wagitera witwa Kanyaruka ngo bamwambukije ngo agiye ku Kanyaro baramwica ayo ni amagambo niyumviye yabona abahutu n'abahutu birukanzwa n'ingabo z'umwami niko bazitaga ingabo z'umwami zari abatutsi gusa cyangwa zari n'abahutu barimo n'abahutu baturutse muri za Kabagari ariga biya bintu n'igitangaza kugira ngo uvaneho ubwami bw'amazi imyaka nk'uko babivuga uretse ko rimwe n'imwe babishya munyitarenze 400 ariko tuvuge ko ari 400 kugira ngo bivane mu mutwe w'abantu ntago byari byoroshye kugira ngo ubwire umuhutu n'umututsi n'umutwa ko umwami avuyeho ntago byari byoroshye izo ngabo rero harimo abahutu harimo n'abatwa harimo n'abatutsi urabyumva ariko nuko byatangiye ntabwo rero abo bahutu bashakaga kurimburwa bari bafite nabo abantu babashyigikiye ni ukuvuga abahutu bashaka gutegetsi cyangwa se kubugabana bari bafite babashyigikiye kuri bamwe rero nk'abantu ntabwo numva niba ari abagisitiremisite ariko nk'abantu b'abajene batabyumva iwabo bababwiye ko abahutu ari abicanyi bo niko babyumva intandaro n'izo ngabo zatangiye kwica abo bantu babandi baraza bagatangira ngo kuri mbonye umutwa ngo bamukubise urushyi byambonye umutwa ni ibintu bigufi cyane byaje nyuma ariko abandi bari barapfuye none ubwo se urumva ko abo bahutu rero bari kurekeraho bakajya bakubitwa bagaterwa imigeri bakarekeraho bati nimwongere babyeyi nabo barivumbagatanisha bavuga nka bya bintu nahoze mvuga bya byuriye bagiye kuvugira muri Kongo ngo enough is enough byari kugenda bite ahubwo bagira inama kubera ko nta mbaraga bari banafite iyo bagira inama yo gufata kabiriti bakajya batwika amazu nimugoroba birumvikana ko abantu kuko mu by'ukuri batari guhira mu mazu barahunze bamwe bagasigira inka zabo zikazaribwa nabo bahutu koko ariko abandi bagaherekezwa n'abahutu kugeza igihe babagereje za Uganda cyangwa se bakabageza muri za Tanzania no muri Congo ndarangiriza kuri iki rero ko ibyo muri 1959 ntibyatewe n'abahutu bashakaga kwibohoza abahutu batangiye bavuga ko biramutse bashatse no gushyiraho ubutegetsi bundi bashyiraho umwami w'umuhutu akaba ari nayo mpamvu ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa mbere mwaka w'1961 giterawe yaje ngo maze imuvugira agira ngo niwe bagiye kugira umwami asanga abandi babihinduye bavuga ko baza gushyiraho repubulika reka rero ndekera aho ngaho kubera ko ibyo we yavuze ngo abahutu barumvise njye mbona mu by'ukuri atari byo abahutu bagombaga kumva mbere ya 1959 kubera kaga bagize kubera ubucakara bagiyemo kubera ko nabo bari bafite ariko nabo bagize abami niyo abami baba baratsinzwe reka tubyemere ariko ntibyari ngombwa ko batsindwa ngo bakomeze baba bacakara kugeza igihe zizashirira mu gusoza ikiganiro cyacu reka Bwana Faustin ugira ikintu wabwira abanyarwanda cy'ukuntu tugomba gukora cyaheza dutegereje kuko ntabwo tuzahora muri imyigi bibi ubwo ariko umbujije gusubiza neza icyo kibazo cy'uwo muntu ariko ongera reka nongereho gato nanyemerere nongereho gato kuko birababaje cyane kubona twifurizanya kubabara kugira ngo turangize ibibazo dufite ntabwo byari ngombwa ko abahutu bagomba kumva ako kababaro kugira ngo bagere ku byo bagezeho nta nubwo ari ngombwa ko abatutsi nabo bakongera kubabara kugira ngo ikibazo gihinduke tugomba kwicarana wavuze amasezerano ya Arusha yewe navuze inama rukokoma abantu bakomeje kuyanga nyamara nzayigarukaho kuko abana bararirimbaga ngo niza bisesengura abo bayirimbaga barabarimbuye ariko ni ngombwa ko abanyarwanda bicara ku meza amwe
bakabivuga mu Kinyarwanda bakavuga n'umuco wabo bakavuga n'ibibababaje umuza gupfundikira agaseke karimo ibanga ntabwo bizashoboka. Uwabivuze rero nkaba nibwira ko twashaka umuti. Uwamushubije rero ntabwo wamumbajijeho yavuze ngo kuva kera mwebwe abatutsi mwebwe mwakomeje kuduteza ibibazo. Be ibyo bibazo rero nkaba nibwira ko mu byukuri abatutsi ntabwo bafashe ubutegetsi kuva kera cyangwa n'ubu ngubu, ntabwo bafatishije amasengesho cyangwa se ngo bafatishe ishapure. Ubutegetsi iteka bujyamo ingufu, bararwanye, baranisha, banishije, barategeka. N'ubu nuko bimeze. Ariko ikibazo ni ukumenya ko umuntu muri iki gihe turimo tureka ibi bya kera atagomba gushaka gukomeza gutegeka nk'uko yitegekeraga mbere ya 59. Kandi ngo uce n'imigani ngo ntabwo ubwo butegetsi buzongera gusubira mu maboko y'imbwa. Ibyo nabisomye mu kinyamateka cyitwa Inyenyeri, niba atari byo bazakibaza. Ntabwo abantu bameze nk'injiji basubiye ku butegetsi byaba ari amahano. Ibintu nk'ibyo hari ibintu tutazemera, hari ibintu bizatuma dufata umuheto noneho tukaza gufatana ndetse n'abatutsi bamwe batakemera ubutegetsi bukiri buriho. Nkaba rero jyewe nibwira ko abatutsi nk'uko ngo yavuze ko ari bo banyirabayazana n'abahutu ubu ngubu bose bavuga ko nako yavuze ko abatutsi ari bo banyirabayazana, ntabwo byatangaza ko n'abatutsi bavuga ko abahutu ari bo banyirabayazana. Reka rero iki ngicyo tuzakireka ibintu bagaterana amagambo mu buryo bwa politiki. Gusa numvise ko hari n'abagomba gusaba imbabazi muri icyo kiganiro, hari abo baba parimuhutu cyangwa se ngo baba bamuremerende. Nagira ngo mvuge ko gusaba imbabazi ni ngombwa iyo wakoze ibyaha, kandi gusaba izo mbabazi ntibihagije gusa, ugomba no kubyicuza. Ariko ku byerekeranye n'abaparimuhutu mu rwego rwa politiki, hari amakosa yakozwe koko, ariko ayo makosa yakozwe yewe nyemera nyuma y'itariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi umwaka w'1962. U Rwanda rubonye ubwigenge. Ibindi abantu babiburana b'abatutsi bajye babyandika ku butegetsi bw'abakoloni bari mu Rwanda, aribwo ubutegetsi bw'Ababiligi. Gusa hari ikintu kimwe gishingiye ku mateka, ni iki mbere y'uko abantu basaba imbabazi. Ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa mbere muri 1961 habaye ko ubutegetsi bwa cyami buvuyeho, abantu bongeye barahunga. Ni ikibazo gikomeye cyane, niba ushaka kumva amateka. Barongeye barahunga ariko ntabwo bahunze kubera ko abahutu babamereye nabi, bahunze kubera ko umwami atakiri mu Rwanda. Umwami yaragiye ku itariki ya 28 ngira ngo z'ukwezi kwa gatandatu 1960 yiye muri independence ya Congo agiye no kubonana na secretary general Dag Hammarskjöld. Niyo ngiye kugaruka kugeza amagingo aya ngaya. Yagarutse amasaha 28 barongeye baramudadira bamusubizayo. Nkaba rero nibwira ko ari ngombwa kumenya ibyabaye. Gusaba imbabazi niba abaparimuhutu bagomba kubikora, barazisabye kubera ko nta n'abakiriho. Niba bakiriho kuko bazavuge ko hari ibyaha bakoze. Revolution yongewe franchement nkubize ukuri ntabwo nayifata nk'icyaha kubera ko yaje kubyara repubulika. Abo ngabo bavuga ko imbabazi zasabwa bazabanze bavaneho iyo repubulika, kuko ni icyaha gikomeye kuba barashyizeho repubulika. Nibamara kugihanagura bakavuga ko bo bakivanyeho ku ngufu, wenda iyo abantu bazabyemera. Ibyo yemere ni ndi gusaba imbabazi nabyo, amasezerano ya Arusha bazabanze bashake uwatumye adashyirwa mu bikorwa, uwo ngo bazasaba imbabazi. Ariho njyewe ngira ngo Perezida Habyarimana kuba yaremeye gusaba gusinya amasezerano ya Arusha nk'uko Inkotanyi zayashakaga, 50% z'abasirikare ba FPR na 50% z'abari muri guverinoma, 40% z'abapolisi cyangwa se gendarmerie za FPR, ntabwo byose byari ngombwa gutangwa. Ngira ngo nta kundi rero Habyarimana we yari no gusaba imbabazi kutari uko nguko. Keka niba bavuga interahamwe, ku interahamwe zigomba gusaba imbabazi. Zizasaba imbabazi se kundi gute zitagusabiye, zitazisabiye mu rukiko mpuzamahanga zashyizeho
ubukuzi kabazi hanwa bamwe ndetse bagahanwa kumare kumaherere kubera ko babaye ba president ba MRND nka bamata yabo nabandi nkabo nta byaha bakoze ngirango rero histoire y'u Rwanda izasobanuka ruko tubishyize muri rukokoma ibibazo byabajijwe muri iyo nama ya RNC n'amahoro hamwe na FDU ni bibazo bikomeye cyane bigomba gusobanurwa dushingiye ku mateka yacu reka nikira aho ngaho kuko iyo bigeze kuri ayo mateka numva nakomeza nkavuga menshi kandi wa mugani ngo kuyavuga siko kuyamara ikintu ariko nanone abenshi bagarukaho nkuko babivuze nuko abantu bakwiye kwicarana harabagaruka ku biganiro byahuza abanyarwanda ibyo byose bizakorwa nande bizakorwa ruko twasubiye abantu basubiye mu gihugu bizakorwa ruko Kagame yavuyeho bizakorwa na Kagame mwebwe babanya politiki mwumva byagenda bite yewe narangiriza kuri icyo nk'icyo uvuze ngo byakorwa na Kagame hari abantu bakunze kuza bakazana amagambo ngo barashaka gushyiraho bari ni commission isa ni mwe muri Afrika du Sud bayita ngo iki yashyizweho yayibona Desmond Tutu Vérité et réconciliation ibyo bita vérité et réconciliation mu gifaransa mu kinyarwanda sinzi ko umuntu yabyita ibyo byose réconciliation ngirango nubwiyunge no kuvugisha ukuri nayo ngo nibutse ko twebwe mu ishyaka rya CDI inshingano ya mbere no kuvugisha ukuri iya kabiri n'ubutabera iya gatatu nuko twishyira tukizana mu gihugu cyacu kandi nitwibagirwa amateka yacu iyo rero uvuze uti ninde watuma abantu bicarana muri Afrika du Sud uko byagenze Mandela yarabanje afata ubutegetsi aba president abari uvuga ati ni byiza ko haje hi komisiyo kugira ngo abantu bumvikane ejo hatazagirongera guhohotera ibyo rero nibyo Kagame atashoboye n'ubu ntabwo yabishobora kuko yarakererewe bizashoborwa rero nabandi we afashe ya mbere akavuga ati banyarwanda banyarwanda kazi ni mureke turebe ukuntu twicara ducoce ibidutanya turebe inyungu y'ibiduhuza yabikora ariko ntabishoboye we icyashingiraho iteka no kubaza Kalachnikov yigeze gukubitaho ngo niyo kamara mpaka reka turekere aho ngaho ntaza kuvuga amagambo menshi kandi wenda mutabimbajije ye murakoze cyese niba hari jambo musigaranye ryahumuriza abanyarwanda baba mu Rwanda nkuko ibyo tumaze kuvuga bigaragaza yuko babaho mu buryo batahisemo kandi uburyo butabanogeye abanyarwanda njyewe natangira ku banyarwanda bari hanze abanyarwanda bari muri mu bihugu bya Afrika nk'ibihugu bya Congo, Malawi, Zambie, Afrique du Sud n'ibindi nk'ibyo barababaye kuko nabo bashaka gutaha iwabo i Rwanda ariko ngo bangaruka kuri cya kindi nuko twebwe mu mashyaka n'ibyo niyo tugomba no kuzashyira hamwe tutazibagirwa inama twagiriwe na Perezida Kikwete ni ukuvuga ko abari mu mashyaka nka FDLR n'amashyaka ari hanze bagomba kwishyira hamwe ni nako yavuze ko n'amashyaka ya opposition agomba gushyira hamwe kugira ngo barebe niba mu byukuri batakumvikana n'ubutegetsi muri Kigali kugira ngo turebe ukuntu twashaka umwanzuro ku bibazo byugarije igihugu ikindi rero abanyarwanda bari mu gihugu nabo ibyabo turabizi tuzi ko hari abahinga ibigori ntibashobore kubirya tuzi ko hari abafite abana babo bashyizwe muri zanzu ikongo z'ubudehe nabo badashobora kwiga birukanwa mbese tuzi ko ibibazo by'ubukungu n'ibibazo by'imibereho yabo ari ibibazo bibakomereye cyane kugira rero ngo tuzabigireho turebe ukuntu ibintu byakorwa neza nuko twagomba guhindura imitegekere tugashaka ubuyobozi bushingiye kuri demokarasi nta kindi navuga gushyira hamwe kw'ayo mashyaka agashyira hamwe n'abari mu mashyamba tugashaka uburyo twakumvikana n'ubutegetsi buriho icya kabiri nuko twebwe twumva icyo twagomba kuba tugamije nuko abanyarwanda nabo bashyira hamwe bose ariko bagashaka uburyo igihugu kiyoborwa bishingiye ku buryo bwa demokarasi nta yandi magambo mfite uretse ngo murakoze nyakubahwa Faustine murakoze namwe cyane kuba mwampaye ijambo